mélodie asa nonono akagaragara ho yangeje agatangira kugukorakora bikaje nakubwira uti njye urabizi ndu muhanzi ndu umukire mfite amafaranga ndashaka tujye mu gitanda cyane ashaka kugira ngo ngushyire mu mago byagenda gute Je suis venu à la maison. Nuko mwabanye muri cyato mukabona ngo twavumbye umukobwa ngo usa na Asia ariko dufite byinshi cyo kuganira nawe atubwire ese yabyakiriye ate kuba yarasanze cyangwa se yarafutse gasanga we afite isura nk'ya Asia ese ntacyo bimubangamira mu buzima bwe twatangira tukwakira sister kuri micro za ndetse na kamera za platform K250 aha mu buzima busanzwe bakwita nde gisubizo fine gisubizo fine ni muntu ki akora te yakuza te ni umuntu usanzwe akora muri restaurant bar hano bindo nta kumigano Je suis un homme qui a été nommé. Je suis un homme qui a été nommé. Je suis un peu plus de temps. Kuganira cyangwa se ndashaka guhuza n'umuntu bavuga ko dusa cyangwa se umuntu nanjye ubwanjye mbona ko dusa ni ikihe kintu cya mbere wamwisabira ikintu cya mbere namusaba inshuti cyangwa se akambera nka sister wamusaba kukubera inshuti cyangwa se akakubera nka sister wawe muri kano kazi uba uri gukora hano muri resitora cyangwa se muri hano mu migano ni izihe mbogamizi uhura nazo ubona nyine ukavuga uti aka kantu ni ikibazo iyo biza kuba ngombwa nabaye ntahura nako nkanje ubwanjye njye mbogamizi mura nazo iyo ndi gufata interview nkabona hari abantu benshi bavuga ni iyo biza kuba ngombwa nkaba ndi mu cyumba noneho wowe rero nk'umuntu nawe buri kazi kose kagira challenge cyangwa se kagira ikintu umuntu abona akavuga uti iyo biza kuba byiza bikaba gutya nakishimye muri kano kazi kawe ni igiki ubona ukavuga uti iyo kano kaza guhinduka urebye nta mbogamizi nyinshi mbonamo gusa ikintu wenda cya mbere nk'imbogamizi nk'ukuntu haza nk'umukiriya akambaza nk'ikintu wenda agasanga nta gihari urugero rw'icyo bari bakubaza bagasanga nta gihari ni nk'igiki ndetse gusa byose tuba tubifite kuko hari igihe haza nk'umuntu agasanga wenda byashize icyo gihe iyo babimbajije numva nyine kuri njyewe bimbangamiye
ukumva yuko umukiriya wawe agiye atishimye. Ni ubuhe butumwa noneho waha umukiriya wahageze agasanga bya bintu yaje gushaka nta bihari, nyamaze wowe kuri wowe nyine wavuga guti njyewe ngiyaje wenda kambaza n'ikintu agasanga cyashize, mba numva ngiye mbabaye cyangwa muri ngiye nishinje ikintu ko namufashije kandi nagomba kuba namufasha. Ni ubuhe butumwa waha umukiriya wigeze kuza akugana agasanga ibyaje gushaka nta bihari, nyamaze wari ufite ubundi buryo bwo kumufasha? Musaba imbabazi nyine namubwira yuko umunsi yagarutse serivisi yamwifuzaga nzanye nk'uko yashaka serivisi yifuzaga. Noneho ndagira ngo uganirize abantu bakurikiye platform KWP 250 neza, ubundi abakobwa bakora mu mabare, mu tubare n'ahandi hantu bakunze guhura n'ibibazo by'abagabo cyangwa se abapapa baza yamara gushyiramo agacupa kamwe agatangira wenda kumva ko yagenda ari gukora akora umukobwa cyangwa se bajya mu kure y'akazi cyangwa se y'ibyabazanye, umuntu yaje kunywa inzoga nawe urimo gucuruza ariko noneho umugabo agatangira we gushaka kugukora akora, ntabwo bijya bibaho? Iyo bigenze gutyo ubyitwara mute? Uramurekaga kwe ibyo ashaka kugira ngo agende yishimye. Noneho iyo bibaye ngombwa rero hari abagabo bitangirira hasi nka Daso mugani w'ababandi bikazarangira uvuye amafandi cyangwa se bigenze ukundi kuntu, iyo noneho ubonye bitangiye kuzamura tension agatangira kugusaba noneho naho kugira ngo mujye mu gitanda ubwo ubyifata muti kandi ukabona ko ntaho ntabwo ugifite ubushobozi bwo guhamagarika kuko watubwiye uti ngenda mureka agakora ibyo ashaka nyine kubera ko mba nshaka kugira ngo agende yishimye, ariko noneho hari urwego noneho atangira kubigezaho bijyanye wenda n'uko yabitangiye wenda abona ko wamwihoreye. Iyo bigeze nko mu gihe wenda nk'uko kugira ati ngiye ndi umugabo ufite amafaranga yanjye ndajya ngo tujye mu gitanda, icyo gihe ubyitwara mute? Iyo bigeze aho aba yarengereye umubwiza ukuri. Abantu badukurikiye hari abantu batazi kukubwizanya ukuri cyangwa se hari abantu batazi kukubwiza ukuri cyane, cyo tubwire nyine mu magambo ya nyayo wenda n'urugero njyewe nasinze cyangwa undi muntu cyangwa kameramani wanjye yasinze atangiye kuzana iyo mico mibi mu magambo yawe y'ukuri, ni nk'uwe butumwa cyangwa se n'aya magambo umubwire ukunda gukoresha cyane, kuko abo bantu ni abantu bakunda kubaho cyane cyane mu tubari. Umubwira yuko aho ageze yarengereye kuko n'ubundi baramwubashye bishoboka ngo iyo bigezeho ntumubwira nabi, umubwira neza ukamubwira ibi ngibi ntabwo bishoboka ibyo uza nguhe serivisi waje ushaka ariko kuri iyo gahunda yo ntabwo byakaho. Ni uwuhe muhanzi w'umugabo w'umunyarwanda ubona ukavuga uti uyu muntu aririmbye neza ndumva mukunze? Umuhanzi w'umugabo nkunda Melody. Biramutse bibaye ko Melody aza noneho akagaragara aho yangeje agatangira kugukorakora bikajya nakubwira uti ngewe urabizi ndi umuhanzi ndi umukire mfite amafaranga ndashaka tujye mu gitanda cyangwa ndashaka kugira ngo ngushyire mu mago, byagenda gute? Ndagira ngo tuganire nsubize nyine nk'umuntu w'inshuti yawe nta bintu byinshi bihari, nta bintu byo kwishimira byinshi bihari, nanjye ndumva aza adagusubiza ndagira ngo unsubize. Bruce Melody arutse kubwira uti ngiye ndagira ngo kabisa nge rwose nagukunze gutya na gutya ndashaka kugira ngo tujye mu gitanda, wabyemeye? Ntabwo wahita ubona n'umuntu bwa mbere. Reka tubare ntabwo ari ubwa mbere, haje ubwa mbere icyumweru kirashize ukwezi kuraje n'umwaka urashize aza kuhanywera, bigeze aho noneho rero atangiye kukwinjiza muri icyo gihe biterwa n'umubano wenda mwagirana cyangwa n'uburyo mwahujemo. Mu busanzwe abagabo cyangwa se abahungu bakunda kujya mu tubare turimo abakobwa, icyo kintu wakemera? Ku giti cyawe ubona wakuriwe n'iki? Akenshi bakunda n'abakobwa. Kandi twakomeje kwemeranya ko abagabo baza mu tubari turimo abakobwa,
ni iki gituma atajya muri kakabari ari mutwere twa abakobwa wende ugasana umukobwa aje kwinywera ntaga ari umukobwa ucuruza ubwo nge ni cyo kintu cyangwa kugarukaho hari twa twa abakobwa bacuruza n'abahungu bacuruza ariko asaga twatubari twa abahungu bacuruza turimo turajya kunyweramo abantu b'igitsina gore cyane ugasanga rero abantu b'igitsina gawe barajya muri twa tubari turimo abakobwa n'uwo muntu no kubarizwa muri iyo industry cyangwa se umuntu ukora muri iyo career ubona ari iki gituma mukurura abagabo Je suis un peu comme ça. Urama miliyari eshatu z'idolari cyangwa urama ngaya nava kuri platform ya K250 nkajyayo naho kuri TV wanjye cyangwa kandi ka radiyo najyayo nkajya kwakora wowe rero nk'umugabo noneho ushaka kuvuga uti njyewe uriya mukobwa namukunze ndifuza ngiye kumurongora gutyo umunsi umwe yazahagaza amafaranga ntabwo ntabwo amafaranga nahuriye n'ubukundi ntabwo byakunze urumwe muri ba bantu bemeza ko abantu bakora imibonano mpuzabitsina ari ukubera ko bakundana gusa benshi ntabwo baba bakundana uramutse wisanze muri akademi ntabwo mvuze ko bibaho twumvikane neza ntabwo mvuze ko bibaho hano turimo turagana tukimajina gutyo mvuze ati Bruce Melodaje hano cyangwa nandi uramutse wisanze muri akademi byibuze wumva wowe kuvuga uti njyewe kugira ngo nemere ko bibaho naba mpagaze aya mafaranga icyo gihe sinzi byaterwa wenda n'uburyo ubayemo cyangwa se ubuzima urimo nawe nk'ikibazo ufite mpagaze amafaranga ya nawe wumva ukeneye cyane mu basekwino mu Rwanda abakobwa muri abantu bajya gukunda kuriya tuntu nk'utwo ngutu shadibu yatambutse aha bashabe yatambutse aha stroberi yatambutse aha ni uwuhe musekwi ubona ukavuga uti shaka bisa noneho uyu nguyu we nanjye ubwanjye ndamwemera umusekwi ni umwe wo mu Rwanda umuntu nemera cyane ni Norris aha ni ubuhe butumwa wagenera Norris ni n'ubuhe butumwa wagenera abakobwa b'abasire kwini mu Rwanda impano yiwe uburyo anitwara neza ubutumwa nabaha n'ugukomereza ku ruhande rw'abasire kwini sinzi icyo navuga ubundi wemera ko sequin mu ntara haba mu karere ka Rubavu ndetse n'ahandi mu karere ka Musanze wemera ko abasequin babaho hari uguze umwe abantu bavuga ko abasequin baba ari indaya wababwira iki ni ikihe kintu mu buzima bwawe ahuye nacyo ukumva urababaye ukabona nk'umuntu agukora ikintu ukavuga uti nk'uyu nguyu koko mana wamfashije byibuze ukampa amahirwe nkaba nanamwica nyine kikakubabaza byatari byagenze gute muri icyo gihe byagenze gute ndagira ngo tunyuremo gake tubwire nyine urumva ni ikintu cyakubabaje ni ikintu udashobora kwibagirwa buriya nanjye hari utuntu tugiye tumbabaza ugasanga aho nicaye hose muragatekereza ntagatekereza konoshi ikaze
uwo muhungu byagenze gute direje ngo utuganire na ubira abantu badukurikiye ubyo byagenze nako yine cyaje mwari mufuye kino no basi ari bane wasanze ari kugucinya byagenze gute none rero kugira ngo tureke gufata inkuru koko zitari tene tuvuga tuti wa mukobwa buri kintu cyamubabaje ni umuhungu umwe bigeze gukundana ndetse no muhungu ushaka gusanga wenda dukurikirana tutanamuzi cyangwa tutanabizi kuba ko dukurikirana n'abantu batari bake ndagira ngo none bas gira ubutumwa umuha aramutse agarutse akavuga uti noneho njye ndashaka umbabarire rwose kiriya gihe nari narakosheje byagenze gutya nta makosa nakoze ntabwo wamubabarira ujya wicuza ibyaha imbere y'imana ariko binyarakubabaje cyane ndagira ngo noneho utubwire basi byari biturutse ku iki icyo gihe bijya kuba umuhungu w'inzozi zawe cyangwa se umuhungu wumva wakundana nawe ubundi agomba kuba ateye ati ndagira ngo umu describing niba mbese nawe anadukurikiye yiyumva kubera ko umuntu ajya kugera kuri kino kigero turiho yaragiye akundana n'abantu benshi nshobora kandi benshi baragiye batandukana umuntu mutandukana ariko yakubabaje benshi urumva ko ugenda utandukana n'abantu benshi bagiye batandukana ngira ngo no udescribing uwo muntu wakubabaje yari ameze ati ateye ati ni uburyo wadescribing abantu ushobora kuvuga uti ntange wenda uburyo nshobora kudescribing ndi mugufi meze gutya na gutya ndi igikara gutya ndagira ngo udescribing isura yiwe nubwo yakubabaje rwose bihangane kukwibutsa ibyo bihe bibi ariko ndagira ngo umudescribing utubwire uburyo wumva ameze mutari cyane ari imibiri yombi wigeze umukorera ikintu hari ikintu abakobwa bakunda kuvugwa ngo barakura wigeze umukura ikintu byibuze wenda amafaranga cyangwa ikindi kintu ariko muri santi itari yo kuvuga ngo ni uko dukundana muri santi yitwa gukura nta kintu ugeze umukura none ni iki wumva wowe ubwawe wenda katubare ni wowe wamwanze cyangwa ni wowe wakanze ni iki wumva ubwawe wicuza muri cya gihe mwakundanaga uvuga uti ndamutse mbonye undi muntu ntabwo iki nagikora kugira ngo abantu badukurikiye wenda babikora bumve ko ari amakosa agenda agaruka nyine umuntu ku buryo ashobora no kuvuga ati ndamutse ngize ubundi buryo ntabwo nagikora wicuza igihe cyawe wataye muramutse mubuye wamubwira iki ntacyo ntamubwira dusoje ikiganiro tugiranye ndagira ngo uhe ubutumwa abantu bakurikiranye platforma KWP250 bagifata abakobwa bakora muri bar no mu maresitora nk'aho baba babuze indi mirimo bakora kandi wowe ubwawe urabona ko uri umukobwa umeze neza uhagaze neza umufuka mu bigaragara ntabwo ukennye ndagira ngo noneho uhe ubutumwa haba ababyeyi ndetse n'abantu badukurikiye bacyumva ko wenda umuntu ukora muri bar cyangwa ukora muri resitora aba yabuze ikintu kimwe akazi k'umunyangara kabaho cya mbere ni ugukora akazi ugakora ugashishikara iyo ugiye gukora akazi uko ariko kose uba waragiye ufite tageti y'icyo ushaka kuzagera kandi akazi kabi kaguhesha keza ushobora gukora mu kabari ejo ukabona akazi ko muri biro icya mbere ni uko ukora neza ukanabyitwaraho neza ugakora icyakuzanye n'uwo musore mu rwanda ubona ukabona ni umusore mwiza havuyemo buruse biro kuko yatubwira uti ngiye rwose ararimba ngafasha noneho mu basore ubona b'abanyarwanda cyane cyane wenda na sitari meti
Mira mwanzo mukare kamusanze wa guhamagara akabwira ati nyabuneka ndagukeneye muri video yanjye ngwino umfashe urabizi abahanzi bakunda gukenera abakobwa ndetse banakunda kugira ikibazo cyo kubura abakobwa bakora muri video ndajya ubanze tubwire aramutse hari umuhanzi wina ha mukare kamusanze wanyu ugusabye ko ujya muri video ye uwo wakwemera ninde byinguze wamuca amafaranga ngana iki Oui, nous sommes venus à la maison. Nous sommes venus à la maison. Nous sommes venus à la maison. Nous mwabanzi mwe mwumve ko hari aho mutaragera kuko ari abantu batabazi ntagira umuntu wenda uwumva ko namugarutseho ntazina nigeze mentioninga nawe ntazina nigeze atubwira ikintu nakora ni kimwe nagushimira dusoza ndagira ngo uhe ubutumwa none ubwihariye famiye ya Asia benshi bavuga ko Musa unamubwire icyifuzo cyawe ndabizi neza ko iki kiganiro azakibona je ne sais pas si tu es un gars qui est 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 ku giti cyawe mbaburenge agira utuntu twatoze twinshi tugenda tuza ku giti cyawe umukobwa mwiza ubundi kwandi ujya wumva kuri mwiza hari umuntu akubwira kuri mwiza oya ndavuga nyine nk'umuntu akaza akubwira ati shaka kabisa wa mukobwa uri mwiza ngiye rwose ndahenzabye mugende Bruce Melody wawe hari benshi babikubwiye ku giti cyawe none ari umukobwa mwiza abagomba kuba meza twisorize twimanuke ndareka ko bakobwa none ukubonera wowe kugize cyawe kubera ko umuntu ashobora kubona buriya yambaye mini ariyandaritse uriya ari kumwe n'umugabo runaka bafatanye ukuboko mu muhanda ariyandaritse bijyanye n'imyumvire ye aba ari mu kuri none wowe kugize cyawe mvute ko umuntu yandaritse cyangwa umuntu yandaritse abameze ati umuntu ujya mu bintu by'abagabo cyane je suis un peu plus jeune, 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 je suis un ubashishikarize kugira ngo baze bafate ifunguro muri Mika mugashaje yana bakibona kino kiganiro ubwo ndagira ngo urase ku kintu wumva nyine iwanyu harusha izindi restora uvuga uti njyewe umukiriya wese agomba kuza hano kubera ko twebwe dufite ibindi twisorize twigende ndabashishikariza nyine kuzayoboka ino restora yacu vous avez vu que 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 contact zasia wifite uburyo bwose wagize cyo kigano kuri Asia wakimugezaho akabasha kubona umuntu basa umuntu uvuga ko basa ndetse n'uburyo bifata akabasha no gukurikirana kino kiganiro usibye ko nako gacu dukoresha uko dushoboye kiganiro cyatwakimugeza wakoze kwitabira
Sama kwa sana.